matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Reka mbaye ikaze mwe mukuri iki kiganiro isonga mu kwese imihigo mugezweho n'imbanza yugiza karere ka Gisagara. Umwaka w'imihigo mushya 2018-2019 uratangiye. Mu gutangira n'imbaraga uyu mwaka mushya akarere ka Gisagara kateguye igikorwa cyo gusinya imihigo ndetse no kwese imihigo y'umwaka ushize. Akarere kasinyanye imihigo n'imirenge ndetse n'abafatanyabikorwa bako. Reka tubabye twibandaho muri iki kiganiro isonga mu kwese imihigo cy'uyu munsi. Nditewo Breze Kigabo ikaze kuri mwese. Mu gutangira umwaka w'imihigo akarere ka Gisagara kahisemo gusinyana imihigo n'abafatanyabikorwa bako ndetse n'imirenge. Iki gikorwa cyabanjirijwe no kwesa imihigo aho umurenge wa Ndura waje kwisonga mu karere ka Gisagara nk'umurenge wahize iyindi mu kwesa imihigo y'umwaka ushize wa 2017-2018. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara Rutaburingo Jerome yabanje kugaragaza bimwe mu by'imbanza bigwizishimira ko zagezeho muri mwaka w'imihigo ushize wa 2017-2018. Umwaka ushize hakozwe ibikorwa byinshi cyane. Ariko ndagira ngaruka kuba twishimira ko umuriro w'amashanyarazi ageze mu mirenge yose y'akarere ka Gisagara. Cya kabiri tukaba dufite access mu tugari 59 nibura 56 uyu mwaka urangiye turimo amapoto. Ku buryo access kuri on bridge nabyo turi ku rwego rwiza cyane tuba dusigaje imidugudu n'utwo tugari dutatu dusigaye. Ikindi twishimira ku buzima poste zacu nazo ziyongera turangije umwaka tugeze kuri 30 utugari 30 na kamwe muri 59. Iyo access nayo irashimishije kuko twatangiye turi ku mirenge 13 gusa. Kuba tugeze ku tugari uyu mwaka tugeze kuri poste zacu izindi 5 tugere hafi 40 hari hasigaye utugari 10 cyangwa se hafi 20 dufatanyije urabyumva ko ijana ku ijana rishoboka ku baturage. Ibi bikagendana nk'amashanyarazi n'icyerekezo Severia Government Program yihaye ko 2024 buri muturage aba afite ari connected ku mashanyarazi ari on grid cyangwa off grid cyangwa se serivisi zo muri grid. Birumvikana ko twe nk'urugendo rw'imbaraga rudusaba nyinshi bibutsa ko 2010 kuri collectivity twari kuri zero. Ku bindi tugomba gushyiramo imbaraga turishimira nanone ikipe ya volleyball ya Gisagara yakoze marketing y'akarere katari kazwi kugira ngo tubatsatsinge abashoramari. Ntabwo ari imikino gusa harimo na iyo kind ya tourism na business development bisaba abantu bari hano kugira ngo bakore cyane nabyo tujye kubiganiraho tuza kungurana ibitekerezo rero uburyo umujyi wa Gisagara watera imbere. Kwesa imihigo isojwe akarere ka Gisagara kafatanyijemo n'abafatanyabikorwa bako banyuranye aho bagize uruhare rutaziguye haba mu guhiga gukurikirana ndetse no gushyira mu bikorwa ibyo biyemeje. Ibyagezweho rero mu bukungu hegerejwe abahinzi imbuto y'urutoki, imyumbati, ibigori, umuceri n'ifumbire. Ibyo byose byatwaye amafaranga arenga 3,370,000. Amakoperative 45 y'abahinzi yarahuguwe mu rwego rwo kongera umusaruro no kongera ubwiza bwawo no kugeza ku isoko. Hafashijwe amatsinda yo kuzigama no kugurizanya agera kuri 948. Mu bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage hubatswe ibyumba by'amashuri 22 hanasanwa 2 hanubakwa ibyumba by'umukobwa 7. Mu gufasha abatishoboye hubatswe hanasanwa amazu 278
imiryango 800 nayo yafashijwe kuva mu bukene bwariho kabije cyane. Horojwe amatungo maremare 2,203 n'amagufi 588. Abaturage b'umurenge wa Ndora wahize iyindi mu kwesa imihigo isojwe bahamya ko imikoranire myiza n'umurenge wabo ari bahejeje kuba ku isonga mu karere ka Gisagara. Aba baturage kandi bemeza ko bafashe ingamba zihamye kugira ngo imihigo y'uyu mwaka bazabashe kubona umwanya mwiza ku rwego rw'igihugu. Ryavuye kuba dufite umuyobozi wacu w'umurenge mwiza, ikintu cyose agiye kujya gukora akaduhamagara, akahamagara abacuruzi, agahamagara abaturage muri rusange, tukicara akatubwira ati ko nagira ngo duterure noneho iki ngiki mwizeye ko tuyigezayo. Twageragezaga uburyo tumufashe kuko yabaga yisanzuye. Iyo urebye imihanda ukareba nuko n'undi twari tumaze kuba twagenda twivana ahantu habi, ibi byose hano kugisagara ntabwo byahabaga. Ibintu bivuga ntabyo twagiraga. Nari amaduka asakura ntabwo ari kuriya yasaga, ariko ubu noneho kuba twarabonye uriya mwanya kandi inzego zacu z'ubuyobozi zikaba zarafashe imyanzuro yo kutwiyegereza, ikintu cyose tukakiganiraho tuzakoresha uko dushoboye kose, ntabwo Gisagara yacu ndavuga karere kazongera gufata uriya mwanya. Nyuma yo kwesa imihigo ya 2017-2018 hasinywa imihigo y'umwaka w'imihigo 2018-2019. Abanyamabanga nshingwabikorwa nyuma yo gusinya bemeza ko imwaka bagiye gukorana cyane n'abaturage kuko ariho basanze hari intsinzi y'imihigo mu kugera ku ntego. Ingamba dufite nuko imihigo tugiye aho mu baturage, abaturage bakabigira ibyabo. Hari igihe umuturage aba ariho arakora umuhigo ariko ntamenye ko ariwe ushingiyeho. Ubu rero ingamba tumanukanye ni ukugenda tukabwira abaturage, tukabegera, tukabereka yuko umuhigo ari uwabo kandi awukora ari we nyirawe. Niyo ngamba ya mbere twafashe. Ikindi ni ukureba uburyo imihigo tugomba kuyikora tujyanye n'igihe. Nimba tuvuga ngo uyu muhigo ugifite ibihembwe bitatu ugomba gukorwamo, tukamenya ngo igihembwe cya mbere nzakora iki, icya kabiri nzakora iki, icya gatatu nzakora iki, bityo ukagenda ureba uburyo umuhigo ugenda uzamuka, cyane cyane abafatanyabikorwa bawo babigizemo uruhare kandi rushimishije. Akarere kacu, umurenge wacu mu karere ka Gisagara dufite icyizere ko dushingiye ku bikorwa dukora, tugashingira ku mbaraga dufite ndetse n'ubumenyi no gufatanya n'abaturage. Dufite icyizere ko dufite rwose kuzesa imihigo mu muhigo dutangiye. Nkaba rero nanjye nk'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Save n'umurenge nyobora, abaturage bacu rwose dufite commitment, twiyemeje yuko umuhigo dutangiye wari uwo twasinyanye na nyakubahwa meya ndetse nawe yasinyanye na nyakubahwa perezida wa repubulika, twifuza yuko tuzawesa neza kandi tukawesa ku gihe. Umuyobozi w'inama njyanama y'akarere ka Gisagara ahamya ko ubu mu karere ka Gisagara hari impinduka igaragara, gusa ngo bakomeje gushishikariza abaturage kugira uruhare rutaziguye mu bikorwa bibakorerwa kugira ngo bibageze ku iterambere rirambye. Akarere kacu ni akarere k'icyaro, ni akarere kari mu by'ukuri kari inyuma cyane cyane mu bikorwa remezo nk'uko yakwameye abivugaga, ariko kubera ubushake bwo gushaka guteza imbere abaturage bacu no kugerageza kubiganiraho mu nama njyanama, mwumvise ibikorwa byinshi byagiye bikorwa kandi uyu munsi umuturage arabona ko hari impinduka muri kano karere kacu. Icyo turi gushyiramo imbaraga uyu munsi ni ukugira ngo umuturage nawe ajye abigira ibye, abigiremo uruhare, kuko bidufasha cyane cyane mu kwihutisha ibikorwa, ariko bikanadufasha mu kubibungabunga ibigiye bikorwa hirya no hino mu karere, kuko iyo umuturage atabigize ibye no kwangirika bishoboka ko byakorwa mu buryo navuga bwihuse. Reka mbashimire mwimwe abanye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi. Uyu munsi twarebeye hamwe ibijyanye n'igikorwa cyo gusinya imihigo ndetse no kwesa imihigo y'umwaka ushize. Ukeneye isonga birambuye kuri kiganiro wasura urubuga rwa interineti rw'akarere ka Gisagara www.gisagara.gov.rw. Na Leteo Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.